Itangiriro igice cya makumyabiri na karindwi. Rebeka yoshya Yakobo kuriganya se. Isaka ashaje, amaso yamaze kuba irorirori, amagara imfura ye Esawu ati: "Mwana wanjye," aritaba ati: "Karame." Aramubwira ati: "Dore ndi umusaza, sinzi igihe nzapfira. None ndakwinginze, enda ibyo uhigisha. Ikirimba cyawe n'umuheto wawe, ujye mu ishyamba umpigire y'umuhigo. Untekere inyama ziryoshye nk'izo nkunda, uzinzanire nzirye, mbone kuguhesha umugisha ntarapfa." Rebeka yumva Isaka abwira mwana we Esawu. Esawu ajya mu ishyamba guhiga ngo ahigurire se umuhigo. Rebeka abwira Yakobo mwana we ati: "Numvise se abwira Esawu mwene se ati: mpigurire umuhigo. Nigurira umuhigo, untekere inyama ziryoshye nzirye, nguheshereze umugisha mu maso y'Uwiteka ntarapfa. Nuko none mwana wanjye, wumvise ibyo ngiye gutegeka, jya mu mukumbi uzanire abana b'ihene beza babiri, nanjye ndabatekera so babe inyama ziryoshye zimeze nk'izo akunda. Nawe uzishyire so azirye, aguheshe umugisha atarapfa." Yakobo asubiza Rebeka nyina ati: "Dore Esawu mukuru wanjye ni cyoya, jyeweho umubiri wanjye ni umurembe. Ahari data yankorakora akamenya ko ndi umuriganya, yinzanira umuvumo mu cyimbo cy'umugisha." Nyina aramubwira ati: "Mwana wanjye, umuvumo wawe ari njye ubaho, nyumvira gusa ugende uzinzanire." Aragenda azizana, aziha nyina, nyina ateka inyama ziryoshye nk'izo se akunda. Rebeka yenda imyambaro myiza Esawu imfura ye yari afite mu nzu, ayambika Yakobo umuhererezi, kandi ashyira impu z'abo bana b'ihene ku bikonjo bye no ku ijosi rye aharembekereye aho umwana we Yakobo za nyama ziryoshye yatetse n'umutsima yavuze. Yakobo ahabwa umugisha na se. Ajya aho se ari aramuhamagara ati: "Data," aritaba ati: "Ndakwitabye, uri nde mwana wanjye?" Yakobo asubiza se ati: "Ndi imfura yawe Esawu, nkoze ibyo wantegetse, ndakwinginze by'uko urye ku muhigo wanjye kugira ngo mpeshe umugisha." Isaka abaza umwana we ati: "Ni iki kiwukubonesheje vuba utyo?" Mwana wanjye aramusubiza ati: "Ni uko Uwiteka Imana yawe impaye ishya." Isaka abwira Yakobo ati: "Mwana wanjye, igira hino ndakwinginze, ngukorakore menye yuko uri umwana wanjye Esawu koko cyangwa ko utari we." Yakobo yegera Isaka se aramukorakora, aravuga ati: "Ijwi ni irya Yakobo ariko ibikonjo ni irya Esawu, ntiyamenye uwo ari we, kuko ibikonjo bye biriho ubwoya nk'ibya mukuru we Esawu." Nuko amuhesha umugisha. Aramubaza ati: "Uri umwana wanjye Esawu koko?" Aramusubiza ati: "Ndi we." Aramubwira ati: "Wunyegereze nanjye njya ku muhigo w'umwana wanjye kugira ngo nguheshe umugisha." Aramwegereza ararya, amuzanira vino ashozaho. Se Isaka aramubwira ati: "Mwana wanjye, nyegera unsome." Aramwegera aramusoma, yumva impumuro y'imyambaro ye, amuhesha umugisha ati: "Impumuro y'umwana wanjye imeze nk'iy'umurima Uwiteka yahaye umugisha." Nuko Imana iguhe ku kime kiva mu ijuru no ku mwero w'ubutaka n'imyaka y'impeke myinshi na vino nyinshi. Amoko agukorere, amahanga kwikubita imbere, utware bene so bene nyoko bakwikubita imbere, uzakuvuma wese avumwe, uzakwifuriza umugisha wese awuhabwe. Esawu asabana amarira umugisha. Isaka arangije guhesha Yakobo umugisha, Yakobo akiva mu maso ya Isaka se, Esawu mukuru we arahiguka, nawe ateka inyama ziryoshye azizanira se, abwira se ati: "Data, gihugu ujye ku muhigo w'umwana wawe kugira ngo umpeshe umugisha." Isaka se aramubaza ati: "Uri nde?" Aramusubiza ati: "Ndi umwana wawe w'imfura Esawu." Isaka ahinda umushyitsi mwinshi cyane ati: "Ninde wahize umuhinga akamunzanira nkaba nariye kuri byose utaraza, nkamuhesha umugisha, kandi koko azanawuhabwa." Esawu yumvisha amagambo ya se, aboroga umuborogo mwinshi w'umunyamababaro,
abwira se ati njye nanjye mpesha umugisha data wambyaye. Aramusubiza ati murumuna wawe yazanye uburiganya yewe umugisha wawe. Arambwira ati Yakobo, ni Yakobo koko izina ni ryo muntu. Ubu ni ubwa kabiri andiganya, yankuyeho ubutware, dore none ankuyeho n'umugisha. Aroni aramubaza ati nta mugisha wansigiye. Isaka asubiza Esawu ati dore namuhaye ubutware na bene se bose n'abamuhaye kuba abagaragu be, kandi namugaburiye vino n'imyaka y'impeke, nagukorera iki mwana wanjye? Esawu abaza se ati nta mugisha n'umwe usigaranye data, njye nanjye mpesha umugisha data. Esawu araturika ararira. Isaka se aramusubiza ati ubuturo bwawe buzaba kure y'umwero w'ubutaka, buzaba kure y'ikime kiva mu ijuru. Inkota yawe niyo izakubeshaho, kandi uzakorera murumuna wawe, kandi nugoma uzikuraho uburetwa yagushyizeho. Esawu ashaka kwica Yakobo. Esawu yangira Yakobo umugisha se yamuhesheje. Esawu aribwira ati iminsi yo kwirabura data iri bugufi, nibwo nzica murumuna wanjye Yakobo. Abwira Rebeka amagambo ya Esawu, imfura ye, atumira Yakobo umwererezi. Aramubwira ati dore mukuru wawe Esawu agiye kwimarisha agahinda wamuteye ko kwica. Nuko rero mwana wanjye nyumvira, haguruka uhungire i Harani kwa Labani musaza wanjye, umarane nawe iminsi itari myinshi, ugeze aho uburakari bwa mukuru wawe buzashirira, ugeze aho inzika ya mukuru wawe izakuviraho, akibagirwa ibyo wamugiriye, maze nzabona kugutumaho ugarukiye. Ni iki cyatuma bapfushiriza rimwe mwembi? Ibikabwira Isaka ati ubugingo bwanjye burambiwe b'Abahetikazi Yakobo yarongoye. Umuhetikazi nka ba bandi, ubugingo bwanjye bwamarira iki? Rebeka abwira Isaka ati ubugingo bwanjye burambiwe b'Abahetikazi Yakobo yarongora umuhetikazi nka ba bandi, ubugingo bwanjye bwamarira iki?